Reka nkwisuze rero nanone mukunzi wa Avi Brown, of course, nge nitwa Avi Brown, iyi ni Brown Magazine. So uyu munsi rero ibintu biratandukanye, uyu munsi ndagira ngo mvuge ku bintu bidasanzwe, ibintu biratangaje kabisa. Kigali reka nkubwire ko rwose ibintu bikomeje kugenda bizamo, na n'ubu sinzi ukuntu tuzakomeza kubyita, sinzi ngo niba tuzabifatisha amaboko abiri cyangwa se angahe, nge simbizi kuko ni ibintu bikomeje gutangaza abantu benshi. Ubu ngubu rwose reka nkubwire ko ibi ni ibintu rwose ngende kumva ntazi n'uburyo turi butangiye tubivuga. Amakuru ariko mfite nyine ngomba kubahereza n'ubundi, kuko twe gutwara byiyemeje ni ukugenda tuganira, ndetse nanone tubabwira ibintu nyine mwebwe mwe mushobora kuba mutazi, ibintu ubona gusa wewe ukaba ntumenye ngo bikuba gute, bikugenda gute. Brown Magazine tuba turi hano kugira ngo tugende tukubwire. Uyu munsi rero ikintu kinzanye hano nta kindi ni kugira ngo mbabwire amakuru y'ibanga nyine akomeje kugenda kwihwiswa, ndetse usibye no guhwihwiswa twebwe twagiye tunayinjiramo tugerageza gucukumbura. Of course tugende tukuzanira ngo ese ubundi niki kiri kujya mbere. Reka nkubwire ko uyu munsi itariki nyine uyu munsi tuvuga nawo ufunguye video, ndaje nkubwire nkumenera amabanga, nkubwire ngo ese ibi bintu by'udutsiko tw'abatinganyi b'abakobwa muri Kigali bimeze bite. Ese ushobora kuba warabyumvise ahantu hamwe cyangwa ahandi, ushobora kuba wabonye amafoto amwe mwaya ngayo uri kubona nyine hano kuri video, ukibaza ati se ubundi bimeze gute, ese ni ibiki umukobwa nk'uyu nguyu rwose mwiza uko umubona wajya kumva ukabumva ngo ni umutinganyi, ese ubundi ibi bintu biba byaje gute, biba byazanywe nande, byageze i Kigali gute, byaje ryari? Kugeza ubu ngubu nanone abantu bakomeje kudasobanukirwa, bakomeje kwibaza ibintu byinshi ngo ese isiragana he, ese u Rwanda ruragana he, ese niryo terambere koko bavuze, ese nibyo bintu twari dutegereje kuva kera simbizi, ese koko ni yanuza ni bya bihe bya nyuma, sinzi rero ko turi bubivuge, ese ni terambere koko ni sinzi ko nge nabivuga, ariko nagira ngo nkomeze nge nkubwire ko nge nyine kuguha detaye. Bivugwa ko rero mbere na mbere muri Kigali harimo udutsiko tw'abatinganyi b'abakobwa. Ubwo no kuvuga ngo nimvuga abakobwa wumve ko n'abahungu bahari, ariko uyu munsi nyine twaje kwibana ngo tuvuge ku bijyanye n'abatinganyi b'abakobwa mu Rwanda, ndetse n'ibi bintu nyine by'abakobwa ububona umukobwa ukabona ni mwiza, umukobwa ukabona nta kintu kimwe rwose Imana yamuremye ntacyo isize inyuma, ariko ukajya kumva rwose ngo umukobwa mwiza yagiye mu bintu by'ubutinganyi. Ese koko ni gutyo umuntu avuka, ni ko umuntu avuka cyangwa ni ibintu bigenda nyine bigira influence cyangwa se influence ushobora gukora kuri bagenzi bawe, ni ibintu umuntu yakwibaza. Kuko kugeza ubu ngubu biravugwa ko abakobwa nyine bagera hari ngo gatsiko k'abakobwa batanu bahagarariye ndetse bashinzwe ngo kujyana abandi bana bakiri bato cyangwa se no gukangurira, haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse haba amafoto bashyira ku mbuga nkoranyambaga ndetse mu myambarire n'imivugire, aho bari hose baba bakangurira abandi bakobwa bakiri batoya kujya mu ibi bikorwa, ndetse rwose nge mpamya ko bidashimishije nyine ngo by'ubutinganyi. So navuga ngo muri Kigali rero hariyo abakobwa beza banze gushaka bafite ndetse none ngo amafaranga bafite n'amafaranga, urumva bafite amafaranga banze gushaka, ahubwo bishyura mu bintu by'ubusambanyi. Ubusambanyi sinzi n'Imana byo bita ubusambanyi, ahubwo ni ibintu by'ibyaha twavuga ngo bidashije n'Imana icyubahiro by'ubutinganyi. So nukuvuga ngo rero ibyaba bakobwa babiri muhetse kubona abicicikana ku mbuga nkoranyambaga, ni amafoto rwose yagiye hanze, amafoto asa neza, ariko nanone ubona abakobwa babiri utamenya ngo ni ibiki barimo, ubona ko nyine basa nk'abari bifotoje nyine, namwe ifoto murayibona, uwo mukobwa ufashe undi, iyi foto yaracicikanye ku mbuga nkoranyambaga ahantu hose abantu bose barayisangiza. Ariko reka nkubwire ko ngo ibi bintu by'ubutinganyi mu bakobwa muri Kigali bimaze kwera, ndetse n'ababyeyi batangiye kugira impungenge ku buryo
hari abakobwa inshuti z'abakobwa nyine ku buryo umubyeyi asigaye abona umwana atangiye kugira inshuti y'umukobwa agatangira kugira impungenge kuko ngo ni ibintu byeze cyane kandi abakobwa bakomeje kubyishoramo cyane ese ubundi tuganire bahungu inshuti z'imisaraba koko ubu ngubu aba bana bacu reba nk'uyu mwana ukuntu ari mwiza reba nk'abantu ukuntu ari beza turabarika bagende turabarike bagende bajye mwibi bintu ntago ndi kubyumva ntago ndi kubyumva kabisa kuko kugeza ubu ngubu ibyaba bakobwa rero byamaze kujya hanze kuko ngo usibye kuba ari abakobwa nyine ngo bafite amafaranga ndetse bagiye no mu modoka zihenze ariko nanone ngo ni abakobwa bafite inshingano ndetse zo kugenda bakwirakwiza igeza amatwanire nabyita gute ni propaganda sibyo propaganda twavuga ngo nyine nka propaganda yo gushora abana babakobwa abandi mu bikorwa by'ubutinganyi noneho mbere na mbere ngo ukuntu babigenza ikintu cya mbere ngo ni mu bitaramo ibitaramo urabona bino bitaramo bigenda biba hirya no hino nyine hanze ibitaramo cyangwa se no mutubari niyo mpamvu nyine umubyeyi nakubwira ngo mwana wanjye ntuzajya ukunda ibintu by'imbari uzajya umwumva kabisa abo bakobwa bahagarariye abandi ngo bashinzwe ibintu bya propaganda cyangwa se icengeza amatwara mu bana b'abakobwa bakiri batoya bo kujya mu bintu by'ubutinganyi ngo bafite mbese ngo ni nka nation bafite ni nka association bahuriyemo sinzi ubundi inyungu ibi bintu byaturutse mu bazungu none ngo byageze n'i Kigali kuko si ntago ari ibyavuba ni ibyavuba ariko sinavuba cyane kuko hari n'abandi twagiye tubibona na mbere murabizi abitwa ba Albina Sidney wari umunyamakuru kuri Flash FM ngo basigaye aba Canada murabazi abantu benshi cyane bagiye bavugwamo ibi bintu by'ubutinganyi hari n'abandi rwose twagiye tubona bigakwihwisa murabizi ko uwitwa Brian avuga mu bintu by'uyu DJ Brian ndamubwira avuga mu bintu by'ubutinganyi nubwo ibya Brian byo ndacyacukumbura sibyo ibya Brian byo ndacyacukumbura amakuru ya Brian nawe yo Brian ku giti cye nawe ibyo nzabizana sibyo ibya Brian nabyo ku giti cye Brian nawe nzamukora ikiganiro cye kihari ariko noneho nuvuga ngo iyi nation y'abakobwa byagiye hanze ndagira ngo babereke mubamenye n'ahantu hose muzahurira nabo muzamenye ngo ni ukubirinda abakobwa bashinzwe ngo nizo nshingano ndetse ngo baranabahemba bafata n'amafaranga menshi cyane ngo hari n'imiryango mpuzamahanga ibyihishe inyuma ngo ni ugusansibiza ye ngo babyita ngo gutanga ngo uburenganzira ku bana b'abakobwa ngo uburenganzira ngo uko umuntu yavutse ngo uburenganzira ngo uko umuntu yiyumva ngo ibintu byo kugira ngo uburenganzira ngo kugaragaza igitsina cyawe ngo ntago ngo abantu bose mbese ngo ntago ibitsina ngo bikiri bibi ibyo rero ni sensibilisation y'imiryango mpuzamahanga ikomeje kuza ikatwicira abana b'abakobwa ikatwicira umuco ikatwicira imyumvire ikaza nyine ikicira mu bakobwa nyine propaganda navuze ko ari propaganda yo gucengeza abakobwa benshi hano Kigali bakajya ngo mu bintu by'ubutinganyi so ibyo ni ibintu rero turi gushakira amakuru ndetse amakuru nyine y'ibanze twabonye nuko kugeza ubu ngubu hari abakobwa bahagarariye abandi twabataye hanze nka Brown Magazine twabataye hanze abakobwa ngo bari gukora ikintu kitwa icengeza amatwara muri Kigali gusansibiriza haba ku mbuga nkoranyambaga haba mu bikorwa haba mu mifugire gusansibiriza nyine kugira ngo abandi bakobwa bagende binjiza muri ibi bintu by'ubutinganyi ubwo nakubwira ko rero ari ibintu ugomba kwitondera ibyo ubona ku mbuga nkoranyambaga ibyo uvuga ibyo utekereza abantu mugendana ukitonda kuko ibi ngibi nintekereza ko ari ibintu byavuba kandi izi mbuga nkoranyambaga zitaraza ibintu ntabwo twabibonaga ubundi ubwo rero reka numve ibitekerezo byanyu ubundi ese urabitekerezaho iki ese niki cyakorwa ubundi basore bahungu inshuti zanjye ibi byana biri gukomeza kugenda tubi